tubasuze cyane mwese muri kumwe na TV ndetse na Radio 1. Muri yangana kwa dutinzeho gato byaro kugira ngo ibintu byose bijye mu buryo tuze kubasha kuganira ibintu birimo kugenda neza dusobanukirwa twumva uko ubuzima bwacu bugenda bumera neza. Burya kugira ubuzima bwacu bumere neza ntabwo byabaho tudafite amafaranga, kandi amafaranga burya ntabwo tuyagendana mu mufuka cyangwa se tuyashyire mu ihembe. Isi yazishobora kuyatwara, abajura bashobora kudufata bakayatwambura, imvura ishobora kutunyagira agatandagurika, inzu ishobora gushya gahiramo, ariko hari ahantu dushobora kuyashyira tukayabikayo neza, tukayabikura, tukayakoresha igihe tuyakeneye, tukajya bakatuguriza cyangwa se tugakora n'indi mishinga bakadufasha kuyiga neza kuri byo tuzakora byose bizunguka. Hari abantu bari badukangura kujya mu bigo by'imari iciriritse, ugasanga wenda turabyumva tukajyayo, ariko hari n'abatabyumva ntibajyeyo, hari n'abakenshi usanga batarateye imbere. Uyu munsi tugiye kuganira n'abantu bakomeye bazi iki faranga ari, baragukangura kujya muri ibyo bigo. Ndahamya ku munsi urajyayo. Turi kumwe rero na Rwema uyobora Amir, ariko si we wenyine, turi kumwe n'undi witwa Habyarimana nawe wavuye mu cyo bita SIP. Tugiye gusobanukirwa Amir icyo ari cyo n'inyungu twakurayo, na SIP uburyo muri iki kiganiro. Duhereye kuri Rwema, mwaramutse amahoro, tubaha ikaze. murakoze cyane. Hari kandi Habyarimana Straton, mwaramutse namwe. Mwaramutse. Tudatinze rero reka dukoresha umwanya dufite, turagerageza kunyaruka twumva tunabaza ibibazo. Amir ubundi ni iki? Urakoze Angelo. Amir ni ishyirahamwe ry'ibigo by'imari mu Rwanda. Ni ishyirahamwe ryashinzwe muri 2007, mu by'ukuri bimaze imyaka 10. Ejo bundi itariki 2 z'ukwa 11 zaba dukora anniversaire, cyangwa se igihe tuhiziza imyaka 10 tumaze tunizihiza ibikorwa by'ingenzi bifatika tumaze kugeraho. Ishyirahamwe Amir, ishyirahamwe ry'ibigo by'imari rigizwe n'ibigo birenze hafi 340, harimo microfinance, amasako ndetse n'ibyo bita microfinance banks. Dufite abanyarwanda duha serivisi barenze hafi 2.2 miliyoni, cyane cyane bijyanye no kwizigama ndetse no gutanga inguzanyo kugira ngo kubivuze abanyarwanda bashobora gutera imbere bagira ubuzima bwiza. Icyo twe dukora nka Amir ni ugufasha ibigo by'imari cyane cyane bagakorera mu mucyo, ndetse bagashobora no kuba batanga serivisi nziza ku banyamuryango babo cyangwa se abakiriya babo. Niyo mpamvu dufite abafatanyabikorwa benshi batandukanye. Uyu munsi wenda twicaye hamwe na SIP. Icyo SIP idufasha ni ikigo kiba muri Amerika gihuza ibigo biciriritse ku isi yose. Icyo badufasha uyu munsi dukorana ni ukugira ngo dushobore gufasha ibigo by'imari gushyiraho uburyo bwo kumva neza serivisi baha abakiriya babo. Aho urakoze cyane. Biraza kuba byiza rero umuntu avuye muri SIP nabitwibwirira kugira ngo tutaza kumva ko wenda aho bisobanuye ariko kubasigiriza wenda ibyo badakora. Habyarimana, ubundi SIP ni iki? Nkuko yaramaze kubisobanura, SIP ni uruhurirane rw'ibigo byinshi. Ni ibigo byinshi byishyize hamwe, ariko byose bigamije cyane cyane guteza imbere rwiyemezamurimo muto. Iyo tuvuze barwiyemezamurimo bari mu byiciro byinshi, hari abamaze kurenga bageze ku rwego rukomeye rwo gukorana n'amabanki akomeye, ariko hari n'abarwiyemezamurimo bakiri bato bagerageza bakeneye ubufasha bwo kugira ngo nabo bakomeze kwiteza imbere, babashe no guteza imbere imiryango yabo. SIP rero ihuriza hamwe ibigo byinshi, harimo ibyo twita za ONG, ariko hakabamo n'amashyirahamwe y'ibigo imiryango idashamikiye kuri leta, ariko hakabamo n'amashyirahamwe y'ibigo by'imari mu bihugu hirya no hino. SIP ihuriza hamwe imiryango iva mu bihugu byinshi bigeze kuri 147. Ubwo ni by'isi yose. Ni isi yose urebye. Hanyuma ikaba ikubiyemo imiryango irenze 168. Ikaba ikorera rero muri Amerika nk'uko yabivuze. Icyiciro cyayo kiri muri Amerika, ahitwa Arlington muri Virginia, muri leta ya Virginia. Arakoze cyane. Hanyuma rero Amir nk'ihuriro cyangwa se ishyirahamwe ry'ibigo, ubundi mukora iki kugira ngo ibigo bikore kandi bikore icyo bishinzwe? Ibi ndabivuga kubera ko hari abantu benshi
iyo babwiye ikigo cy'imari iciriritse abasicyo ibyo ngibyo niba abatekamutwe bariya agatangira kwibuka ibigo byigeze kubaho byatwaye amafaranga y'abantu akibuka ibigo bihari bisarura kurusha uko bifasha abantu kuzamuka. Mwebwe nka Amir mukora iki kugira ngo ibi bigo byizerwe? Ugize neza kuba utwaje ikibazo, cyane cyane Amir yavutse kubera ibyo bigo byakoze amakosa, byakoze ibara niko navuga. Ibyari bisigaye biravuga ngo ntago dushobora gukomeza kuba nk'abariya, reka twishyire hamwe twishakemo ubushobozi, twishakemo ibisubizo. Niko Amir yavutse. Kandi nahamya ko kuva muri 2005 na 2006 urebye ibintu byagiye bihinduka mu buryo bufatika. Uyu munsi dufite ibigo byiza bikomeye ndetse bifasha abanyamuryango babyo. Icyo dukora rero ni ukuvuga ngo ni ukubaka ubushobozi, bw'ibyo bigo kugira ngo bishobore noneho guha serivisi nziza abanyamuryango babyo. Tubikora gute? Nk'ubu urugero dufatanyije n'abafatanyabikorwa b'abandi batandukanye, turimo gushyiraho uburyo bw'ikoranabuhanga mu bigo by'imari iciriritse, ku buryo bigoye kuzongera kumva ngo hari umuntu wabuze amafaranga ye, ku bigoye ku buryo ushobora kuvuga ngo baracyakoresha bwabo bya bitabo y'amafishe bandikaho udukaye. So ibyo byose rero iyo tubikora tugira ngo bashobore kugendana n'igihe ndetse bashobore gutanga serivisi nziza ku banyamuryango wabo. Uretse kubafasha kugira ikoranabuhanga rifatika, harimo n'amahugurwa atandukanye, abacungamutungo, abayobozi babo, kugira ngo bashobore kugira ingufu, bashobore kugira ibitekerezo bizima, bashobore no kumva cyane cyane icyo umukiriya akeneye. Birimo kumvikana, ndabyumva. Hanyuma iyo ntekereje ikigo cy'imari iciriritse, iryo jambo iciriritse, ntabwo mujya muhura n'imbogamizi zo gukangurira abantu kubijyamo uko bavuze ngo ni ibintu biciriritse? Mubigenza mute iryo jambo mubigendaho mute? Ubanza wenda ari ikintu abantu bashobora gukomeza gutekerezaho, ariko igikomeye si inyito, igikomeye n'icyo abantu bakorana n'abanyamuryango n'abanyarwanda. Iyo umunyarwanda dufite umuntu uri Musanze cyangwa Nyagatare ukeneye kubitsa amafaranga ye 500 cyangwa 1000, biragoye kumubwira ngo jya gushaka banki y'ubucuruzi ahantu no kumwakira hari ubwo ushobora kuba ikibazo. Bizabikuza 500 bizamwishyuza arenze yabikije. So rero ikibazo sinumva ko ari yo nyito. Ikiza nuko abanyarwanda dufite abanyarwanda nze 2.5 miliyoni, nuko bumva agaciro kabyo, nuko bumva akamaro. So kuba biciriritse wenda n'imvugo abantu bakunda gukoresha bashaka kugira ikindi bavuga kitari ngombwa, ariko igikomeye abanyarwanda babonamo iki? Abanyarwanda 2.5 miliyoni, izo serivisi babonamo nicyo kiri gikomeye, kandi ubona ko bimaze guhindura ubuzima bw'abanyarwanda benshi. Urumva ko icyo turimo ni ugukangurira abantu kugana ibyo bigo. Niba ari 2 miliyoni zirenge zizamuke zigena hejuru, turashaka nibura ko zaba nkenye mu gihe cy'imyaka 3. Mu gihe cy'imyaka 3 birumvikana. Hanyuma numvise ko ndayifata nk'urwego mpuzamahanga, ariko hari abantu twagiye twumva ngo mwihangana tubibaza byose, ukumva ngo hari ikigo cy'imari cyari cyafunguye none cyabura ibirengero, na nyiracyo twumvise ngo ari muri Zambia, ari muri Malawi, ariko muri mpuzamahanga kwa 1,127. Ese mufasha iki ibi bigo by'imari cyangwa se amashyirahamwe yabyo, kuko abana ku rwego rw'u Rwanda no muri rwego mpuzamahanga, mufasha iki kugira ngo babe babasha kubona neza abo bantu bagiye muri ibyo bihugu batatwara amafaranga y'abantu, bigatuma batari icyizere kuri bya bigo bisigaye? Mubafasha iki nka SIP mpuzamahanga? Urakoze cyane. SIP burya ijya kuvuka ifite intego zenda gusa nizo Amir ifite mu Rwanda. Uretse ko SIP izo ntego izikore ibikorwa byabo biri ku rwego mpuzamahanga. Uko rero Amir yongera ubushobozi bw'ibigo by'imari bigize Amir nayo ikeneye kugira ubushobozi bwo kubasha gutanga ibyo igenera abanyamuryango bayo. SIP rero igira uruhare cyane cyane mu kongera ubwo bushobozi ba Amir, kugira ngo n'andi mashyirahamwe yo hirya no hino ku isi kugira ngo nyine agire ubushobozi n'ubunararibonye mu gufasha ibigo by'imari, ku buryo icyo kintu uri kuvuga cyo kuvuga ngo ikigo cyahombye kanaka yagira ibyo bintu n'ibinabeho. Icyo ni kimwe, ariko hari n'ikindi. Ikindi dukora cyane cyane ni no gufasha abanyamuryango b'ibyo bigo
kugira ubumenyi butuma bakurikirana uburenganzira bwabo ku buryo ikigo kitazagera kuri rwa rwego rwo kuvuga ngo cyazimiye cyagiye mbere yuko kizimira kikagenda. Hari byinshi biba byabaye burya bitagenda neza, bitakorwa neza. SIPRE ifasha Amir, ifasha n'andi mashyirahamwe gushyiraho uburyo bw'imyitwarire bw'abanyamuryango ku buryo bagira imyitwarire iboneye itaganisha kuri kwa kuvuga ngo ikigo runaka cyazimiye n'amafaranga y'abantu yagiye. Mubicisha mu nzira? Hari inzira nyinshi. Nko mu Rwanda dufitanye umushinga na Amir wo guteza imbere nyine uburenganzira bw'umukiriya. Uwo mushinga ukubiyemo ibintu byinshi, guhuza inzego nyinshi, burya abantu bose bakorera hamwe bagasenyera umugozi umwe, ibibazo birimo mu rwego runaka bigakemuka. Nko mu rwego rw'imari iciriritse nk'uko twabivugaga, haba urwego rushyiraho amabwiriza n'amategeko runagenzura niba ayo mategeko n'amabwiriza akorwa. Haba urwego rw'abatanga izo serivisi z'ibigo by'imari, ariko hari n'urwego rw'abakiriya. Hakaba rero n'abandi bagenda bafasha ibyo bigo byose tuvuze bo muri izo nzego zose bavuze kugira ngo babashe gukora neza imirimo yabo bakora. SIPRE ikiri gukora no kugerageza guhuza abo bantu bose ku meza amwe bagatekerereza hamwe ikigomba gukorwa kugira ngo niba hari n'ahantu hari ikibazo gikemuke, kandi gikemuke buri muntu abigizemo uruhare, buri muntu abigizemo ijambo, ku buryo tutagira ku rwego rw'urugero wari utazi rw'uko umuntu ashobora gufata amafaranga akazibira akigira azazibabwaho ngo ibyo byaba kubera ko byabayeho nyine. Niyo mpamvu hagiye hajyaho gutekereza ngo reka twakora iki, hakajyaho nyine nka Amir, hakajyaho nka SIP. Ntabwo arizo zonyine, hariho n'ibindi kugenda bikorwa hirya no hino kugira ngo abantu barusheho kunoza imikorere. Urakoze cyane. Reka Peter tubwire, hari akantu ntekereje, nibwira ko kuba amafaranga y'abantu yaragiye azimira byagiye biterwa n'uko akenshi baga batazi uburenganzira bwabo ku bijyanye n'imicungire y'ikigo cyabo ko ni icyabo, ku bijyanye na serivisi ashobora kuhahererwa ko ni iwabo. Ubu mukora iki kugira ngo noneho umukiriya, buriya mwami wanyu umukiriya amenye uburenganzira bwe afite kuri icyo kigo, bityo abe yanakangurira n'abandi kuza? Hari uburyo bubiri cyagiye kibitera. Birumvikana ko abakiriya nyine batashobora kugira uruhare rukomeye rwo gucunga ibigo byabo, ariko navuga yuko n'abakozi bacungaga ibyo bigo icyo gihe nta bushobozi bari bafite. Ikindi nibaza ko nta n'amategeko yari ahari atuma ibyo bigo bishobora gukora neza, ndetse no ku rwego rwa industry cyangwa rw'ihuriro nta kintu cyari gifatika. Nk'uko wenda mbere gato Habyarimana ibyo amaze kuvuga, dufite ubu ngubu icyo bita code of conduct. Code of conduct ni amategeko tugenderaho twese abari mu shyirahamwe. Muri ayo mategeko hari ibyo tubujijwe gukora, ariko hari n'ibyo dutegetswe gukora nk'ibigo by'imari. Icya mbere ni ugufasha ibigo by'imari ubwabyo kwegera abanyamuryango babyo. Nujya mu bigo by'imari byinshi bitandukanye uzasanga ku muryango w'abayobozi cyangwa aho babona hafi hariho ngo niba udanyuzwe na serivisi uhawe hamagara iyi nomero. Ibyo bivuze iki? Bivuze ko tuba dushyizeho uburyo abanyamuryango cyangwa se abakiriya bahora accountable, sinzi ko nagize mu Kinyarwanda, bakurikirana inshingano z'umuntu uri muri ibyo birumvikana. Ariko irya nimero aba ari iyande? Burya aba ari iy'umuyobozi, afite inshingano yo kureba n'abakozi bakora ibyo bagomba bakora. Impamvu mbibajije iyo nimero ni iyande, hari experience twagize ku bigo runaka cyangwa se ku buyobozi runaka, inimero iriho, niba serivisi wawe hano itagushimishije hamagara iyo nimero, ugasanga uhamagara ni na wa wundi uri muri ibyo biro. Ibyo byaba ari ikosa, dukwiye kubirenga. Niba hari naho biri rwose yaba ari umuco mubi, ntabwo ari byo. Niyo ngo akwiye hakorwa inzego byo bikemuka. Ndetse icyo dushaka gukora dufashijwe n'uyu muryango nuko dukwiye no tugiye gushyiraho ubu ngubu nonaha mu minsi mike iri imbere, gushyiraho nomero bahamagara ntibishyure, iyo bita toll free, ku buryo niba koko ibyo bintu binaniranye
kuri urwo rwego rw'ikigo babitugezaho tukababariza, byanashoboka byaba ngombwa tugasaba n'inzego zibishinzwe ko bafatira ibyemezo. Ibyo byose ni ukugira ngo umukiriya ashobore kugira ingufu ndetse ashobore no kuba niba atishimiye serivisi ashobora kugira aho yabariza kugira ngo ashobore gukemurirwa ikibazo. Ariko igikomeye kurusha ibindi ni uko dufasha ibigo gushyiraho ubwo buryo bwo gukemura ibibazo mu nzego zitandukanye. Niba ahuye n'ushinzwe credit ntamwakire neza, hari umuyobozi wa branch cyangwa umuyobozi wa branch w'ishami ishami adakoze neza, hari ubuyobozi mu nzego so izo nzego zose ikindi hakaba hari uburyo, hari nk'igitabo ibigo byinshi bitanye birabifite ku buryo niba hari ikibazo kibaye bacyandika turashobora no gukura mu ikoranabuhanga ku buryo icyo kibazo kibaye niba cyandika kizajya kijya no ku rwego rwo hejuru n'abandi. Ibyo bituma noneho abantu bashobora kuvuga bya bintu bakomeye. Ariko igikomeye ni uko abanyamuryango ubwabo cyangwa se abakiriya bakwiye kugira uruhare rwo kubaza ngo iyi serivisi mu maye ntabwo nyishimiye, nashakaga iki ngiki sinyibonye. Niba hari umukozi washaka kuguha inguzanyo akavuga ati banza ariko hari ibyo njya numva ngo niba ari ibyo bintu niba bihari abantu bakwiye kubyanga kuko niho bitangirira uburenganzira bw'umuntu. Kuko umukiriya ugana banki cyangwa se ugana ikigo cy'imari burya hari ibintu birapfana n'iyo banki cyangwa se icyo kigo. Kubitsayo ibyo nicyo bapfana, ariko no kubikuza baragipfana, ariko noneho no kugurizwa. Ikigo kitakuguriza nagushishikariza kutakijyaho. Ntacyo bimaze cyane. Hanyuma ni icyizere muha abantu ku bijyanye no kugurizwa kandi nta mananiza ajemo. Ni mu byivugiye ari ahantu hamwe na hamwe, ntabwo wenda ari muri ibyo bigo sinzi ahari ariko biravugwa no muri za banki zinakomeye, witwa agent de crédit cyangwa se credit officer akaba afite na nimero ya telefone aguhamagara buri kanya avuga ko hari ahantu yicaye, avuga ko hari umuntu wamutumaho, avuga ati cya kibazo kiri mu nzira gikurikirane, agomba gushyiraho ku gitutu. Ni cyo cyizere muha abantu. Icyo cyizere tukibonera mu buryo bugari bw'igihugu bwo kurwanya ingeso nk'izo ngizo. Kandi ikindi cyizere dutanga ni uko dukora uko dushoboye ku buryo amahugurwa dukora yose igikomeye n'indangagaciro umuntu agomba kugira values zo kudahemuka, zo kudakora ibikwiye, zo kutaba intore, zo kutaba umuntu w'ukuri. Ariko igikomeye kurusha ibindi ni njyewe n'umukiriya nkwiye kubyanga, twese ntitubyanga. Uwo muntu nta nubwo afite uburyo yazavuga ngo nsanga ahangaha, ariko mu gihe harimo bamwe babyumva yuko ari impuhwe babagiriye, iriya nguzanyo ugiye kubona ntabwo ari impuhwe, uzayishyura. Umenye niba ufashe miliyoni wakura ibihumbi 100 ukayiha umuntu, uzishyura miliyoni na bya bihumbi 100 birimo. Ikibazo ni iki rero? Ni uko aya mafaranga wafashe atakugirira akamaro wayafatiye. Igikomeye ni kimwe, nuvuga ngo njyewe uburenganzira bwanjye n'ubu ngubu, ariko icyo turimo dukora ikiruta ibindi ni uko habaho competition cyangwa se ipiganwa. So niba ntabonye serivisi nziza hano, hakwiye kuba hari ikindi kigo kimpa serivisi nziza. Icyo gihe rero bituma icyo kintu cyo kugenda batinza ibintu cyangwa bakora bidakwiye kigenda kivaho. Ariko nibaza ko igikomeye ariko guha abakiriya ingufu, kubigisha uburenganzira bwabo bakabyanga, noneho bakavuga ati ibi ntabwo ari byo, ndetse bakagira n'ingufu zo kuba bati nukuri kosa dore aho ngomba ndakujyana rwose. Reka tugaruke kuri si iyo ikigo cy'imari wenda mukora n'amashyirahamwe y'ibigo by'imari, ariko n'ubundi n'ibigo by'imari bikorana iyo ikigo cy'imari kiri kwaduka kirimo kuza cyo gifite akarimi gasize umunyu, bafite abantu bita ngo ni abahagenti bamanuka mu bantu bakakwigisha ijambo ukarifata ku isoko bafata ibya Bibiliya. Mukora iki kugira ngo mwebwe nka siku bya byose mufite inzobere mugura nazo nyinshi cyane, mukora iki ngo ibyo bigo bize koko ariko bitizeza abantu bitangaza bidashoboka? Mukora iki? Murakoze cyane. Nk'uko nari nabivuze, hari ibikorwa bigomba gukorwa ku nzego nibura nk'eshatu zitandukanye. Igikorwa cya mbere burya kigomba gukorwa ku rwego rw'umukiriya w'ubwe. Yavuze by'uko umukiriya agomba kugira uburenganzira akanasobanukirwa yuko niba ugiye kwaka credit, ugiye kwaka inguzanyo atari impuhwe bakugiriye igihe baguhaye credit. Burya ntabwo
umukiriya utabisobanukiwe niwe ugwa muri wa mutego twarimo tuvuga. Ariko nitufata umwanya wo kwigisha wa mukiriya akamenya uburenganzira bwe mu bijyanye na serivisi ahabwa n'ibigo by'imari, mu by'ukuri azagera ku rwego rw'uko ashobora guharanira bwa burenganzira bwe, akabasha no kuvuga ikitagenda neza. Urwo ni ku rwego rumwe. Ku rwego rwa kabiri ni ku rwego rw'ibigo by'imari, nk'uko yabivuze nka Amir ifite amahame ngengamyitwarire abanyamuryango bose ibigo byose by'imari bigomba gukurikiza. Ayo mahame ngengamyitwarire akubiyemo no kuvuga ngo niba utabyubahirije se, niba utayubahirije nta ngaruka bikugeraho nk'ikigo. Niba ikigo rero gifite imyitwarire inyuranyije na ya mahame, byanze bikunze bizagiraho ingaruka kandi zitari nziza kuri cya kigo. Ubwo rero ni muri urwo rwego, ku rwego rw'ikigo. Ariko hari n'urwego rukomeye cyane, urwego cyane cyane rw'ugenzurabikorwa, nko ku rwego rwa banki nkuru, ku rwego mu bindi bigo hari na igenzurabikorwa, ntabwo bikorwa gusa na banki nkuru. Hari n'amashyirahamwe nka Amir baba bafite banki nkuru barahaye uburenganzira bwo kugenzura ibikorwa by'abanyamuryango uburyo bitwara. Ikigo rero mbere yuko kiza, mbere yuko gitangira gutanga serivisi, kibanza guhabwa uburenganzira bwo gutangira gukora. Kugira ngo gihabwe ubwo burenganzira hari ibyo kigomba kuba cyujuje, harimo no gukurikiza aya mahame ngengamyitwarire. Ibyo rero bituma bigabanya ya risk bavugaga yuko gishobora kuza kikitwara ko gishaka, kikavuga ibyo gishaka. Urumva ya code de conduite yavugaga harimo n'ibyo ugomba kubahiriza, harimo no kuvugisha ukuri mu byo uvuga, kandi koko ibyo wemeye ukabira ibyo ukora. Ntuwemerera abantu ukwezi, umuzazi nzabaha ukwezi kandi ukwezi nzatuza hejuru y'inyanja. Harimo rero yuko ugomba kugira imvugo abakozi bawe mbere na mbere, ugomba kubatuza kugira ya mvugo iri mu kuri, itabeshya abakiriya, kandi nawe ukanagenzura koko niba bikorwa, niba babyubahiriza ayo mahame, niba ibyo babwira abantu ari ukuri, niba ibyo babwira abantu ari ukuri. Ushobora kubibigisha, ariko igihe utagenzura niba bikorwa, bashobora guca inyuma bakanyuranya n'ibyo babigishije. Hagomba no gushyirwaho n'ingufu zo kugenzura ibyo bakora igihe bageze hanze y'ikigo, igihe bari mu baturage, bari kuvugana n'abaturage. Murakoze cyane. Hanyuma Rwema, nkurikije umubare w'ibigo by'imari iciriritse mwavuze hano ntabwo ari bike, ariko nanagendera ku cyegeranyo giherutse gushyirwa hanze na Banki Nkuru y'Igihugu, bavuzemo ko habayeho kudohoka kw'ibigo by'imari iciriritse ku bintu bijyanye na performance. Ngira mwarabibonye ibyo babivuzemo rwose. Si barabeshye, byaba byaratewe n'iki? Iki cyabaye ubanza uvuga ngira ngo icyegeranyo cya Banki Nkuru y'Igihugu, yego ni Beneri niyo mvuganye, ntago yabeshya kuko niyo ifite amakuru yose ya secteurs zitandukanye, atari microfinance gusa, ndetse ku ifaranga. Ntabwo babeshye, ariko nibaza ko bikwiye kumvikana neza. Harimo bamwe badohotse, byumvikane neza. Harimo umwe cyangwa babiri. Muri bya bigo bifite uko bitandukanye. Reba Umurenge Sako hano ni Kacyiru, Umurenge Sako wa Kacyiru ni ikigo cy'imari iciriritse. Ariko n'ikindi kigo, urugero nka Dutera Imbere cyangwa Umutanguha, nacyo ni ikigo cy'imari iciriritse, ariko biratandukanye mu buryo bingana. Reka tuvuge kimwe, niba gifite nko Umurenge Sako ushobora gufite nka miliyoni wenda 300 zikuzenguruka, aho ushobora gusanga Umutanguha ufite nka miliyari 2-3. So noneho iyo dufite ibyo bita limited company za microfinance ni 17. Ubwo urugero nashyiramo Umutanguha, Dutera Imbere, Reshigo, Vision Finance. So abo bose ni babandi banini ni 17. Hakabaho amasako atari Umurenge Sako, mwamwe manini nk'umwarimu Sako, ndabwiye microfinance. Hakaba nose n'Imirenge Sako. So uko ubigenda biba bigari mu buryo bw'amafaranga bitunze, iyo ikigo kimwe kinini cyakoze nabi, byangiza isura, uko twavuga performance, sinzi uko nabyita, bituma imikorere igaragara ko ari mibi. So tumaze kubibona, twarakurikiye dusanga ikibazo cyabaye ari ikigo kimwe, ako na guverineri yarabivuze mu kiganiro yatanze,
yavuze ko ni ikigo kimwe kitakoze icyo bagomba gukora bituma inguzanyo zitishyurwa muri rusange zamuka, ariko nuko ari ikigo gifite cyatanze amafaranga menshi hanze atarishyuwe. wenda sindi impuguke mu by'ifaranga cyane. Yego. Ikigo kimwe mu bigo birenga 30 kuki ibyo gikora bidasobanutse byakwafekta ibintu byose, ahubwo abenshi bagakoze ibyiza bagakwiye kuburizamo ibibi. Uretse kareke iyo tuvuga non performing loans cyangwa inguzanyo zitishyurwa neza, tuvuga amafaranga yose mbumbe iyi sekiteri atarishyuwe. Okay? Katuvuge niba ari nka miliyari 4 zitishyuwe neza, twaratanze miliyari 200. Izo miliyari 4 iyi kigo kimwe gifitemo miliyari itarishyuwe imwe, nuvuga ngo 3 ziba zigabanwa n'abandi bose, cya kigo kimwe gifite miliyari 1. So urubango uramutse ufashe miliyari 1 ya cya kigo ukayikura muri za zindi enye, n'icyo kigo ntukibare, none ukashaka impuzandengo, ubona imanutse hasi cyane. Sinzi ko ndimo mbivuga mu buryo buri tekinike cyane. Icyo bivuze cyane abantu banagamba ku buryo bw'ukora amabandi bari kumva n'ibiri cyane. Nibyo. So nuvuga ngo ikibazo ni ikigo kimwe, iyo ufashe impuzandengo ufashe abantu bose bahari, wa muntu umwe wenda usumba abandi umukuyeho impuzandengo y'abandi hita imanuka. Icyo bivuze rero ni iki? Nuko koko bigaragara yuko sector bitagenze neza, ariko mu by'ukuri ntagara ibigo byose. Ni ikigo kimwe cyakoze amakosa, kandi twari kunya dusanga n'umuyobozi ndetse wacyo yarirukanwe, yarahagaritswe kubera amakosa yakoze, arimo ibintu bitagenze neza. Batanze amafaranga menshi ntiyishyurwa neza uko byari bikwiye. Harya ubundi ikigo nicyo gifite limite se? Iyo limite barayirengeje. Ntabwo bivuze ko barengeje icyo banki santrale basaba, oya, ahubwo bashyize amafaranga ahantu hamwe kurusha ubundi muri Corefinance dukora, nubwo amafaranga abantu make abantu benshi. So bo bashatse gukora nka banki, bashaka guha amafaranga menshi abantu bake. Ubwo habaje n'akana ariko ntabwo nibaza ko ari ibyo ngibyo byo byarutwa n'ibindi, nibaza ko ari ubushishozi buke buba bwarabayeho. Kandi byose ntibijyanye na bwa burenganzira bw'umukiriya aba atazi cyane cyangwa se adafite rwose, kuko n'uwo muntu kumuha amafaranga menshi atabanje kwiga neza icyo agiye kuyakoresha, niyo mpamvu adashobora kwishyura, kubera yuko arayajyana babita ngo ni ugushya, arajyana akashora gashya, kuko baba batashoboye kwiga neza umushinga. Ikindi no gufata umuntu utarabitsa na miliyoni 10 aho ukamuha 30, ntabwo ari byo. So ubwo nibaza ko ari case study cyangwa se ni cas d'étude abantu bashobora kureba kuri dashobora kuzongera mu gihe kiri imbere. So nibaza ko ibigo by'imari byakoze neza, buretse icyo kimwe cyataza amafaranga menshi bigatuma byangiza isura, naho ubundi nibaza ko urwego rw'imari ruhagaze neza. Mu isano ya hafi twavuze umukiriya afitanye n'ikigo cy'imari harimo kugurizwa, ariko ibigo byiza iyo umuntu agiye kuguza banamusaba umushinga, bakamurebera bakubwira ati bizagenda gutya, bisabye ni menshi ariko usaba kandi bizagenda gutya. Mwebwe nka SIB, ndongera cya kigo kiri mpuzamahanga gifite inzobere n'abantu b'impuguke cyane na experience mukura mu bihugu bitandukanye, abantu bakize n'ahandi bakenuye, mukora iki kugira ngo byashyira hamwe nka AMIR rifite bya bigo birigize, binafite bya bigo bifite abantu babandi bashobora kwigira abantu imishinga cyangwa se kubakosora mu mishinga bazanye, mukora iki ngo abo bantu abo ngabo b'imishinga bagire ubumenyi buhagije bwo kuba basobanurira umuntu ko umushinga upfuye cyangwa se bamufashe kuvugura, mukora iki? Murakoze cyane. Mu by'ukuri guhera muri 2014 turimo turafatanya na AMIR koko kongerera ubushobozi bw'abakozi b'ibigo by'imari mu bijyanye n'inzego zitandukanye, harimo n'urwo rwego rwo gusesengura imishinga abakiriya babazaniye. Amahugurwa ntabwo agarukira ku mahugurwa yo gutanga ubumenyi gusa y'ukuntu ibintu bikorwa, ariko harimo no kubafasha kubaha ibikoresho
byo nakita tools uzi ko bivuga mu kinyarwanda n'ibikoresho. ni ibikoresho kubera ko umuntu ushobora kumuha ubumenyi ariko ntamenye uko akora ibintu kubera ko adafite uburyo ki abikora. Iyo tumaze kubahugura rero tubaha n'ibikoresho bibafasha noneho kuzakoresha bwa buhanga bwo gusuzuma imishinga neza y'abanyamuryango kugira ngo barebe cya kindi umuyobozi avuze mu by'ukuri niba umukiriya umuhaye inguzanyo irenze ubushobozi bwiwe kwishyura ntabwo uba umugiriye neza, uba umuhirikiyeho icyazo urusyo. Ubwo rero kimwe mu byo dukora ni ukongerera ubumenyi abakozi b'ibigo by'imari. Tumaze guhugura abantu bagera muri 270 kandi turacyakomeza, ubu bari ku isoko ry'umurimo. Ariko iyo tumaze kubahugura tubaha n'ibikoresho, ariko noneho muri ibyo bikoresho hazamo n'ibintu byo kureba uburyo twanajyana n'ibihe bigezweho. Burya gusesengura umushinga ukoresheje urupapuro kwibeshya biroroha, ariko hari nk'ibikoresho by'ikoranabuhanga bigezweho utangamo amakuru bikakubwira bati uyu muntu nyamara n'umurengereza amahirwe yo kugira ngo azakwishyure arangana gutya, aramanuka gutya, ugafata icyemezo ubizi. Urwo ni urwego rwa mbere. Ushobora kwibeshya bitewe n'amakuru washyizemo, amakuru dushyiramo nicyo kikubeshya. Icyo ushyizemo nicyo kigusubiza. Iyo ushyize amakuru mabi biguha amabi, ibisubizo bibi. Niyo mpamvu tubanza guhugura, none tukabaha izo uti cyangwa se ibyo bikoresho, ubwo buryo bwo gukora ku buryo ibyo akora babizi. Ubwo nk'icyo kigo wenda ntabwo twakivuga hano, ariko nuko twahise dufata ingamba. Ariko twafashe ingamba zikomeye gukorana nabo kugira ngo noneho abakozi babo nibura dushoboye kubaha ubumenyi buhagije. Wenda ikindi nashaka kuvuga nyuma ibyo ngibyo nuko bijya byumvikana neza. Hariho n'impamvu zindi zituma abantu bashaka kwishyura, kubera yuko nk'urugero iyo uziko uyu mwaka twagize izuba ryinshi, abantu batera imyaka, uziko dukora n'abahinzi benshi, abantu batera imyaka yabo ntiyera neza, urumva kwishyura harwa bigoye. Ariko uwo ntabagoye, aho nguwo cyo ukora n'uvatirika nkongere wenda ngufashe kugira ngo wongere ushake uko uhinga, noneho niba yeseze ugiye kwa nziza, noneho nusarura uzajya nkorohereze kwishyura. Arumva hari igihe kindi gishoboka ko hashobora no kubibiza, muzi imyuzure ndetse n'imiyaga, igatuma nk'abantu bahinga imbuto cyangwa ibindi byose bipfa. Ibi byose ni ibintu bituma abantu badashobora kwishyura. Abatishyura si uko baba bahaye inguzanyo nabi gusa, cyangwa si uko baba baze kwishyura, ahubwo hashobora no kuza ibindi biza bituma nta kundi byagenda. Ariko icyo turimo dukora ni uko dufatanya n'abafatanyabikorwa kugira ngo turebe icyo bita insurance cyangwa ubwishingizi ku myaka, ubwishingizi bucitse ku myaka, noneho ku buryo nibura habaye ibiza cyangwa ibindi bituma umuntu atishyura kubera impamvu zumvikana adafite ubushobozi, atari we wabiteye, hashobora kubaho uburyo noneho bamufasha kwishyura. Hanyuma uvuze ibyo, hari ibintu byinshi uvuze bituma ngira kandi gatekerezo nagize ko ndaka kubaza. Mbere ibigo by'imari byakoraga uko kije kigakora cyonyine, hari abantu bakabura kashi zabo cyase bikanahomba nabo batangiye. Ariko musa noneho kuburira hamwe mu ishyirahamwe, kuva byabishyira hamwe kuva icyo gihe kugeza uyu munota, umuntu akubaje ati mumaze kugera kuki, ku buryo amukiriya ahita bati biratera imbere kanje, ni iki wamubwira ngo umaze kugera kuki? Ku bijyanye no kuvuga ngo umuntu yabona amafaranga ye, ntabwo nzi ko gishoboka. Ntabwo bishoboka, hariho uburyo bwinshi butandukanye. Wenda ubwo navuga bukomeye nuko igihugu cyashyizeho ikigega icyo bita deposit guarantee fund. Deposit guarantee fund ni ikigega kivuga ngo niba hari n'ikibazo cyaba kinabaye, hagomba kubaho uburyo abantu bashobora gusubiza amafaranga yabo. Ariko ntabwo dushaka ko bigera aho ngaho. Fond de garantie ku bwizigame, ubwizigame bw'umuntu. Umuntu wese wakwizigama ngo ugira icyizere ko haramutse habaye impamvu icyo kigo gishobora kiramwishyura. Nk'ikigo gisukanye yareba kiri muri BNR, muri banki nkuru, ntabwo ari amiri.
ariko twakoze ubuvugizi nyine kugira ngo kijye ku buryo nibura abantu bagira umutekano uvuga ngo hazaba ikibazo bashobora kujya ariko ibyo bitakibahari ntabwo bikiba mu byabaye mbere abantu n'ubu nibo byandi barimo uvuga nawe abantu kuko hari abatakaje amafaranga mu bigo bititwaye neza mu myaka yashize ariko abo bantu banki nkuru yabasubije amafaranga yabo biba n'isomo rero biravuga ngo reka dutangire n'icyo kigega tugishyireho haramutse habaye ibindi nk'ibyo ariko ntabwo biteganya nta nubwo byakongera no kubaho ga sinzi ko byakoroha mbere nkeka ko mbere byatewe n'uko mu by'ukuri umuntu yarabyukaga mu gitondo akiborosa yarangiza akagenda yagera mu biro yabona umushahara ari mucyo atereka njye gushinga ikigo cy'imari ati dufunguye ikigo urumuri kuva muri 2008 dufite amategeko agomba gukurikizwa icyo gihe biriya byose byabaye mbere yuko iryo tegeko rijyaho ushaka gushinga ikigo cy'imari na nyiramuhinzi hari amategeko abiteganya banki nkuru y'igihugu niyo itanga uburenganzira ariko twebwe twakira umuntu banki nkuru y'igihugu yamaze guha uburenganzira ariko unabikoze badaha uburenganzira bahita babifunga barabyara kugira ngo ntiyumvamo ko hari ibintu bisigaye byarateye ukumva ngo hari ihuriro ry'abantu runaka rituma abandi badakora oya twe si uko bimeze mutabuze umuntu gushinga ikigo cye oya ntabwo ariko ni ngombwa ko ibigo byose bizamo ni ngombwa birakwiye atari byo haba abantu bakora ibyo n'ibyo nyine bari hanze so ubu icyo ndetse ni na gahunda ya guverinoma yuko ibintu byose bigira umurongo so nibaza ko uwo muntu waba udashaka kujya muri uwo murongo ibyo bakora ntabwo bikwiye kuba ari byiza nabyo arakajisha mubwireho mukanya mubwiye ko hari umushinga wo kubungabunga uburenganzira bw'umukiriya uwo mushinga uzaba ugizwe n'iki uzaba urangwa n'iki tumwe mu turango tw'uwo mushinga wenda sitata ashobora kumfasha ariko igikomeye ni uko icya mbere niba agize ikibazo kidashobora gukemukira ku rwego rw'ikigo cy'imari wenda mu murenge wa Rwembogo muri Gatsibo akwiye kuba afite ubundi buryo abaza ikibazo cye kandi bikagenda mu buryo binabaye ngombwa byagera naho dusaba banki nkuru twavuga ati kino kigo kirahengamye ubwo buryo bwo gukemura ibibazo bwo kumva niba umuntu abangamiwe aho ashobora kubariza nicyo kintu gikomeye cya mbere icya kabiri niyo mpamvu turi hano gukangurira abantu kumva ko uburenganzira bwabo budakwiye kugurwa ntabwo ari ikintu gikwiye kuba compromised ntabwo ari ikintu umuntu akwiye kumva yuko yaza akavuga ati jyewe ni umuyobozi w'ikigo naguha cyangwa nkanga oya icya gatatu gikomeye tugomba gukora ni uko mu bigo by'imari iciriritse ari bo bakwiye gufata iya mbere gufasha abakiriya kumva uburenganzira bwabo twe ntabwo tumeze nka banki abantu bose bajya muri banki baba barize ari abantu bakomeye bashobora kurwana bashobora kugira uburenganzira bwabo bakavuga ati turarwaniye ariko ibigo by'imari biciriritse bikora n'abantu nyine b'abahinzi b'aborozi bo mu bayazana ku kanya kwanga kuyarana so ugomba rero kumva ntitukayararane tugomba kumva yuko ndetse n'igihe tugezemo tugomba gutangira gukora ikoranabuhanga ntidukanayafate abo kuri icyo ngicyo ibi bigo bigira ikoranabuhanga wenda ndakigarukaho icyo ariko sinzi niba hari icyo ari buze kwigira icyo bivuga ariko nagira ngo aricyo nshaka gusorezaho turimo turakorana n'uturere turimo turasinya amasezerano uyu munsi mvuga hari uturere dutatu abantu bavuye mu turere dutatu bari mu mahugurwa ahantu gukora n'inzego z'ibanze kugira ngo nabo bagire uruhare mu mihigo bahiga mu byo bakora n'icyo kintu bakimenye bagishyire mu nshingano zabo bizatuma ibintu byose bitarangirira muri za minisiteri cyangwa muri banki nkuru y'igihugu cyangwa muri amiri ariko abantu babyumve ko ari ibyabo babigira ibyabo babihige ndetse banabyumve neza ntibabigema ari uko babasunitsemo ariko babanze bumva icyo bivuze
Okay. Tunambira kuri amahugurwa kugira ngo abone uko aza kukunganira. ayavugiyeho ko niwe unayashinzwe. Amahara makuru numvise. Kanya ngo haramahugurwa ni kubiki. Yes. Ibade nibiki. Kugira ngo wenda nsubize icyo kibazo nagira ngo mpere ku cyo wari wabajije mbere kijyanye n'uko buryo ki SIP ikorana na AMIR ibyo bari gukora ni ibiki. Hari umushinga witwa Responsible Finance Through Local Leadership and Learning. Uwo mushinga ufatanya na AMIR mu guteza imbere cyane cyane icyo twita uburenganzira bw'umukiriya. Niryo pfundo mu by'ukuri ry'uwo mushinga. AMIR rero harimo ibice bitatu icyo navuga. Igice cya mbere nicyo kongera ubushobozi bwa AMIR y'ubwayo kugira ngo ibashe nyine gufasha abanyamuryango bayigize, ibigo by'imari biyigize kugira ubushobozi nyine bwo kurengera ubwo burenganzira bw'umukiriya. Icyo nicyo gice cya mbere. Ariko igice cya kabiri ari nacyo kinini kikubiyemo ibintu byo kongerera ubushobozi noneho abafatanyabikorwa bose barebwa n'icyo kibazo cyo kurengera uburenganzira bwo kubungabunga uburenganzira bw'umukiriya, ariho hazamo n'aya mahugurwa twarimo tuvuga. Iyo tuvuze abafatanyabikorwa nk'uko yaramaze kubivuga, akenshi dushaka kuvuga abantu wenda batera inkunga bya bigo by'imari, tukavuga bya bigo by'imari, tukareba ababigenzura, tukibagirwa ko mu by'ukuri hari n'abandi bafatanyabikorwa b'ingenzi. Nk'urugero turimo kuvuga rero nk'abo ayo mahugurwa arareba abagize icyo twita Access to Finance Forum. Muri buri district, muri buri karere hariho ihuriro ry'abantu batandukanye bahura nibura buri gihembwe bakaganira ku bibazo biri mu rwego rw'imari muri ako karere. Ni abantu b'inzego zitandukanye, ntabwo ari abantu b'ibigo by'imari. Usangamo cyane cyane hazamo abatanga serivisi nyine ibigo by'imari, abatanga serivisi y'imari muri rusange. Ariko hakazamo n'ubuyobozi bwa district. Muri ubwo buyobozi rero harimo inzego zitandukanye, ariko hakazamo n'urwego rw'abikorera. Noneho hakazamo n'abandi batera inkunga iryo pfundo ry'abatanga serivisi z'ibigo by'imari, twavuga nka BDF. BDF murabizi ko mungu sigaye hagarare hafi mu turere hafi ya twose. Twavugamo nka police, uribuka cya kibazo cyo kwishyuza, iyo kigeze nyine igihe cyo kwishyuza police tugira itanga inama y'ukuntu byagagombye gukorwa mu buryo bwubahirije amategeko. Hazamo abantu benshi, hazamo muri make nk'ahantu nagiye mbona izo nama zihura, hazamo abantu bagera hafi ku 100 iyi nama yateranye, batandukanye rwose, bari mu karere, bari mu nzego zitandukanye. Abo bantu rero twararebye dusanga kugira ngo kuko babashe gukora akazi kabo nuko baba bumva icyo inshingano zabo, kugira ngo babashe kubungabunga bwa burenganzira bw'umukiriya nuko baba bazi ubwo burenganzira n'ubuhe. Amahugurwa icyo agamije y'uyu munsi ni kwibanda cyane cyane kuri ubwo burenganzira bw'umukiriya kugira ngo babusobanukirwe. Babandi bahagarariye, babandi tuvuze harimo n'abahagarariye n'umukiriya, harimo abenshi bahagarariye abakiriya. Iyo ufashe abakozi bo mu karere ugafata abashinzwe umutekano bamwe, ugafata za ONG zijyanye cyangwa se imiryango itegamiye kuri leta, ugafata ibigo by'imari, abo bantu iyo babyumvise bose biroroha kubigeza ku bakiriya. Icyo wenda atavuze nuko iyo amahugurwa arangiye nk'ayo ngayo, dukora icyo bita action plan cyangwa se ibyo tugiye gukora, gahunda. Dukora gahunda ngo buri muntu uvuye aha bino bintu avanye aha azabigeza ku baturage ate. Ntibibibye. So iyo birangiye icyo dukora ni ukuvuga ngo twakoze ibi n'ibi tukabishyira. Icyo dushaka rero ni uko iyo birangiye wenda abakozi bo mu turere bakwiye kubibwira abo mu mirenge, noneho igihe cy'umuganda cyangwa igihe kindi hari inama zindi, ubwo butumwa butangwa ku banyarwanda aho bahurira henshi hatandukanye. Ariko na hahandi nk'ibigo by'imari baza basanga ibigo by'imari, uzi ko buri murenge habamo sako, naho hakwiye dushyiraho uburyo ku buryo iyo sako ishobora kujya gushaka igihe runaka ishyiramo abakiriya bayo ikababwira si ngo ni uburenganzira bwabo, hari icyo bashinzwe, hari uburenganzira bwabo, ariko hari na obligation, hari uburenganzira ariko hari n'inshingano.
ntaza kuvuga uburenganzira bati bavuze ngo ni uburenganzira bwacu ariko urumva ngo niba uje kubitsa bitsa neza kandi ku gihe kandi kenshi buri gihe ariko unafata inguzanyo yishyure ku gihe. hari utubazo nka tubiri dutatu kugira ngo dusoze. Yego. Umuntu yakibaje mu cyongereza ati good morning TV1. May you kindly ask Executive Director Peter Rema what they think about contracted auditors regarding EU Sacco project. Umurenge Sacco. Yego. Icyabaza sinzi gitandukanye gato n'ibi ngibi turiho tuganira. Icyo nakora nzi ko abo bantu twakoranye dufite kontra bashobora kuza kubiro tukaza kubiganira mu gahunda baze kubiro rwose rero wa muntu ubaje icyo kibazo wagera kubiro ntabwo nzi ko icyo yabaje ntabwo nzi icyo kivuze kontra ifite ibintu byinshi baracyari mu kazi icyo iza gusa wenda navuga nuko ibyo iyo kontra avuze dufite aba auditors barimo kudufasha gukusanya amakuru azakoreshwa mu koranabuhanga ry'amasako. Akawenda bamwe muri abo ndiko niko mbyibaza kuko ntabwo nabonye wariwe ubwo wenda icyo kibazo we n'abagifite bakwegera gusa wenda nakomerezaho kubijyanye n'ikoranabuhanga nibyo turimo dukora tubaza gukusanya amakuru tukareba kuko niba ariyo tukayinjiza mu mashini kugira ngo tubone ibizima noneho twibaza ko mbere y'uko umwaka urangira cyangwa muri 2018 mbere gato mu mezi ya mbere ibigo by'imari iciriritse mu Rwanda byose bikwiye kuba bifite ikoranabuhanga rigezweho ku buryo n'ababandi n'amakuru ndetse n'umunyarwanda nibaza ko gikwiye kugera niba afite mobile yanjye amafaranga agera kuri konte muri Sacco runaka cyangwa muri finance runaka nkwiye kuyabona nkayakurikirana muri bwa rwose undati ubambarize nakujije muri Vision Finance Company bari companies bari cooperative muri 2012 ndishyura niberaho nzi ko nishyuye ngiye kwisabira inguzanyo muri Sacco bambwira ko ngo ndi muri SRB ndabikurikirana ndandika ntabwo akafishi twishyura bakambwira ngo bari mu ikoranabuhanga n'ibyo ntibikibaho by'amafishi kandi rero twakoreshaga mfite resi zituzura kandi harimo n'iy'ukwezi kwa nyuma sinitaye kuzibika cyane ko numvaga narishyuye nabaza he ko byanyobeye atariko amakuru mfite nuko abakozi babo ngo babariye hanyuma hano ni ukomeza avuga ngo nageze ku biro bikuri Kigali mbona no bita Edisa ushinzwe credit ariko ntacyo yamariye ngo ninzanire resi zose nambwira ko ntazifite dushakire muri sushe bamfashe arabyanga ikibazo cyo mu cyumvikana cyumvikana cyane ariko ribaza ko harimo uburyo bwinshi cyakumvamo icya mbere iyo nishyuye ngomba kugaragaza ko nishyuye sibyo ni muri za nshingano bavugaga ni mu nshingano so kuza kumbwira gusa ngo narishyuye ngazana ikimenyetso none ngo bavuye gusushe barazitaye nazo oya ntago bazita kuko amakuru ntajya atakara agomba kujya kucyabikwa ibyo ntago ari byo nibaza ko ubwo wenda niba ari ikibazo kijyanye no kuba adafite aho yishyuriye ubwo nanone biragoye kuza kumbwira ngo warishyuye ariko nanone nibaza ko icyo kigo nacyo dushobora kuza kuganira nacyo ku buryo niba ibyo bibazo bihari atari cy'umuntu umwe bikwiye kukireba ku buryo cyane hari umuntu ushaka kuba afite amakuru yanyu abati bivuga ko izo access to finance forum zifite inshingano nyinshi nziza ariko zidashyirwa mu bikorwa neza ngo kubera nta budget Amiri bitekereza icyo nicyo koko ejo twarimo tuganira n'abayobozi bamwe baza district kimwe koko mu byo bavuze nuko inshingano bahawe ni nyinshi ariko ugasanga uburyo bahabwa bwo kugira ngo nyine izo nshingano zishyirwe mu bikorwa ntabwo bujyanye n'izo nshingano nkeka ko ari ikibazo tukwiye kuganiraho mu rwego ruri rusange ntabwo cyakemukira muri iki kiganiro ariko ibyo avuga byagiye bigarukwaho kenshi ngira ngo gikwiriye gutangira kuganira birumvikana kugira ngo urwego rukore nuko rufite uburyo n'ubushobozi turabizi ndetse twazanye no kubiganiraho n'inzego zibishinzwe ku buryo nibaza ko wenda mu gihe runaka kidatinze bashobora kujya babona uburyo bwo gukora
hari n'undi mubona ikibazo afite kigomba kuba cyabonera igisubizo mu byo mwavuze bwo mubigisha. Ni Emmanuel ati mutubarize abatumirwa muti uramutse udafite akazi ariko ukaba ufite ingwate y'inzu iciriritse wahabona inguzanyo. Ati impamvu byambaye muri banki be ntavuze bambwiye ko mfite ingwate y'inzu banyuma credit ngo keretse mfite akazi kandi umushahara ukabanyura kuri banki yabo. Icyambere uwo muntu akwiye kubanza kwigishwa icyo bita financial education cyangwa se kugira ubumenyi mu bijyanye no gukoresha imari. Icya kabiri uwo muntu aho iyo banki yagiyeho cyangwa icyo imari yagiyeho cyamugiriye nabi ko cyamara amakuru atariyo. Nuvuga ngo inguzanyo ntago ari uko ufite ingwate. Inguzanyo ni uko ufite umushinga ugiye kugira icyo ukoresha. Amafaranga ufite baguhaye bagiye guha washaka kuyakoresha iki? Njyewe ufite ingwate ingana nk'iyi nzu ukaza ukambwira ngo urashaka amafaranga utanga icyo ugiye kuyakoresha, icyo nakora ni ukubanza tukicarana tukareba urashaka gukora iki. Igitekerezo cyiza cyose gishobora kubura. Kandi twumvise ko SIP ifasha mu guhugura abantu banyu kugira ngo amfashe kwiga umushinga. Kuko niyo mpamvu mbaze uti uyajyanye. So ndibaza ko akwiye kubanza kumva ko akwiye kugira igitekerezo cyo gukora mbere na mbere, ariko n'icyo kigo cy'imari kitamuhaye amakuru yo kubanza kumva yuko ikibazo atari ingwate ahubwo ari cyo ugiye gukora. Niyo mpamvu rimwe na rimwe usanga abantu baza bagafata amafaranga, hari uburyo mpamagara ngo ariko ngo nabona inguzanyo gute? Hase urashaka gukora iki? Ngo ubonye amafaranga nakibona. Nabaga no banza utekereze icyo ugiye gukora none duhuze n'amafaranga akenewe. Hari n'abantu bafite inguzanyo agatelefona abantu bose baza ati kaka inguzanyo nakabonye ego nugatumutse. Ni ikosa abakoze rwose, ni ikosa rikomeye mu buryo bworoshye. Inguzanyo ikwiye gukoreshwa icyo yasabiwe. Nibaza ko mu buryo bworoshye amafaranga ugiye kubaza kuguraho umugore umwenda, ni byiza kugura umugore umwenda cyangwa kubaza kugura ishati. Ariko niba ufashe amafaranga yo gukora business ukabaza kugura ishati, icyambere business ntabwo uzayikora kandi uzishyura amafaranga bikugoye. Kandi wishyura amafaranga bikugoye ubutaha niba ushaka inguzanyo gukora ikintu ntabwo uzayibona. Ngikoraho nakoraga mbere niba narikoze kukanguzanya ariko kandi gato cyane, ariko mbona n'abandi bari kugafata hirya aho baruzuye cya fomu bakabahereza hirya ya fishi. Ndahamya ko aho hantu hari icyo kigo twafashe abenshi bakase mu gikara ahantu abantu barahazi ko bakabanza kujya kunywa akantu kamwaga mbere ukajya kurya icyo utaryaga nta kibazo asabuka niyo ndajyana mu bindi. Wowe wabigeje ute? Ubwo namwe menya ariko nabikoze. Wayishyuye neza cyangwa byakugoye? Bigomba kuba bitaragoranye cyane ariko icyo umuntu aragiye gukora atarakigizeho. Ni ikintu gikomeye rero gufata inguzanyo ukayikoresha icyo wayisabiye. Nibwo kugira akamaro ugashobora no kwishyura ya mafaranga bitakugoye. Ariko iyo utangiye gushaka gukoreshaho make ukarya cyangwa ukanywa cyangwa kugura imyenda ni byiza nabyo, ariko icyo kintu gikomeye kandi turagifite turakizi. Abantu baritubwira tubana n'imiryango yacu turabizi. Dukwiye kubishikariza abantu ko inguzanyo ikwiye gukoreshwa icyo yasabiwe. Nibyo bituma umuntu ashobora kuva ku rwego rumwe akajya mu rundi mu bijyanye n'ubukungu. Murakoze cyane rero Habyarimana, reka tugushimire cyane baturutse muri SIP na Peter Rwema, tugushimire umuyobozi wa Amir. Ubwo namwe mwadukurikira batanze ibitekerezo, namwe turabashimira cyane. Ikiganiro cyo nakagaruka, ndizera ko mukangukiye kugana ibigo by'imari iciriritse. Ntukarana amafaranga, ntukagende mu amafaranga mu nzira uvuga uti barashikuza, nagushukuza kubera ko yafite mu ntoki. Ariko nayashyira mu kigo hariya n'ejo uzayafata barayawe. Hari igihe bazaguha gahunda zituma banakungukira ukagenda ukaba umucuruzi nawe w'amafaranga. Reka rero tubashimire cyane. Ngende Angelique Mutabaro. Nakoze cyane. Alarms Show.